Reka nongere nguhe ikaze, we mukunzi wa BBTV 3, nkushimira wowe wakoze subscribe, nkubwira ngo Imana ikomeze kuguha umugisha kandi ikwagure muri byose mu byo ukora. Wowe utarayikora, nicyo gihe, ni nako kanya, dukore subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Uyu munsi wa none mugiye kuryoherwa. Ntunguwe no kuba tugeze aho bita ku Ruyenzi, niho duhagaze aka kanya, muri kubibona ku mashusho. Dusanze turimo twigendera tugiye mu kazi, dukubitana n'umuzungu wo mu bwoko bw'Abahinde, ni Umuhinde. Dusanze afite agasuka gatoya cyane, tumubaje n'impamvu atafashe akanini, aravuga ngo inini ntiyayishobora, ari guhinga. Tubonye ahantu hanini yabanje guharura, sinzi niba najya guhinga uyu munsi. Reka tumwegere, tumuganirize, tumubaze ukuntu bimeze. Nyuma yaho wowe uraza kuduha muri comment, ese aho uherereye cyangwa aho utuye, yaba mu Rwanda no hanze, mukunda kubona abazungu bahinga? Abantu benshi muzi ko batajya bahinga, nyamara nabo baba mu buzima nk'ubwacu busanzwe. Reka tumwegere, stay on touch, ubundi atubwire uko bimeze muri rusange. Kandi tubabwira ngo turabakunda, dukomeze tubane. Comment ntizikabure ku bintu mwabonye ku biganiro byacu. Ikizajya kitagenda neza, mujye mutwunganira kugira ngo turusheho kunoza ibintu. Media nyarwanda tugire aho tuyikura, tugire n'aho tuyigeza. Reka tumwumve, tumwegereza kamera, kameramani naze tumwegere, ubundi tuganire, dukomeza tubashimira cyane. Nyamwanga kumva niyatinze no kubona. Oya, uri kubireba se? Zana turebe. Bari kumpamagara gaceza. Okay. Nyamwanga kumva. Nyamwanga kumva, uzuza uwo mugani. Nyamwanga kumva ntiyatinze no kubona. Oya, ntiyanze no kubona. Wenda ndi kubivuga nabi, ariko igisubizo ni iki. Noneho ikindi sibyo, utazi ubwenge ashima. Imigani migufi yayo urayizi. Noneho hari icyo bita mu Kinyarwanda amagorane, ya magambo aba afite insubirajwi, sibyo, ariko ugasanga avugitse mu buryo bugoranye, wabivuga wihuta ukaba wavuga ikindi kintu kimeze nka poto, sibyo? Urugero, vuga ngo tizo njyuzu uryiza inzuzi. Tizo ndyoze urye zino nzuzi, tizo ndyoze urye zino nzuzi. Ntabwo ari indyo, indyo. Indyo, tizo ndyoze urye zino Ubundi baravuga ngo tizo ndyoze urye zino nzuzi. Byarangiye, vuga ikindi. Tizo njyuzu uryiza inzuzi. Tizo ndyoze urye zino nzuzi sha. Fate. Umva ikindi, vuga ngo ugiye kubivuga wihuta, ariko ndabikubwira neza kugira ngo bitagusoba. Imbogo irarisha imboga imbere y'ingoro y'umwami. Ubivuge wihuta. Imbogo iri kurisha imboga imbere y'ingoro y'umwami. Imbogo irarisha imboga imbere y'ingoro y'umwami. Imbogo irarisha imboro imbere y'umwami. Bateri, bivuga witonze. None twumva: imbogo irarisha imboga imbere y'ingoro y'umwami. Inzu y'umwami niyo bita ingoro. Imbogo irarisha imbere imboga imbere y'imboga. Oya, bivuga witonze, ntabwo nshaka ko, oya, ntabwo nshaka ko wihuta. Bivuga witonze: imbogo irarisha imboga imbere y'ingoro y'umwami. Imbogo irarisha imboga imbere y'ingoro y'umwami. Aha, faster. Noneho imbogo irarisha imboga imbere y'ingoro y'umwami, rimwe. Imbogo irarisha imboga imbere y'ingoro y'umwami. Komeza sha. Pateri, kuraje. Akandi koroshye kugira ngo ibyo byimbo byinshi tubiveho. Maze amezi 4 nicaye ku meza ariho amazi meza ameze neza. Ako gasubiremo. Maze amezi 4 nicaye imbere y'ameza nywa amazi meza kandi ateye neza. Maze amezi 4 ku meza ariho amazi meza ameze neza. Maze amezi 4 nicaye imbere y'ameza ariho amazi meza kandi ameze neza. Okay. Uri umuryogo. Mbese Pate, hari ubundi uretse kuriya nakubwiye ati witwa nde? Icyo tugisimbutse gakeya kugira ngo n'abakunzi ba BBTV 3 bazi kumva ko koko Ikinyarwanda ari icyo uri kuvuga. Mu kwivuga kwa Kinyarwanda, hari uburyo abantu bivugamo. Nk'umuhanzi hari ukuntu atangira yivuga, arapa cyangwa se aririmba mu ndirimbo ze. Abasizi batangira bitaka cyangwa bavuga ikintu kimeze nk'igisingizo cyangwa igisigo. Abasinzi nabo urabizi ukuntu bivuga, ati biki bya bisinzi byabo. Ubundi hari uburyo bwo kwivuga kwa Kinyarwanda, apana kuriya nakubwira ati witwa nde, ati nitwa Pateri Krishna, sibyo? Hari nk'ikivugo waba uzi cyangwa uburyo nawe ujya wivuga umuntu akumva araryohewe mu Kinyarwanda? Ndi umwana wa Rumira rwa Cucu rwa Muziranenge. Sinjya ncaho inkende zaciye, njye ndi umusinga. Wow, kumva uri n'umusinga, my friend. Njye nari nzi ko urazi ko burya uri umuntu uzi, uri umunyarwanda, man. Patel Krishna w'umunyarwanda. Ngo uri umwana wa Romeo n'iki n'iki. Hanyuma rero Patel, nk'uko abadukurikiye bari kubyumva neza cyane, navuga ko byimbitse cyangwa byimazeyo, keretse utadukurikiye guhera ahantu twatangiriye kugeza aho tugeze ubu, uri umunyarwanda, sibyo? Ujya ubona nk'uburyo urubyiruko, ariko wenda naragera kuri icyo, uru rubyiruko, niba atari banga, ufite imyaka ingahe se? Waba ufite umudamu n'abana, cyangwa se uri nkatwe twese, uracyari insore y'ingaragu? Nanjye ndi insore y'ingaragu kabisa. Uri insore y'ingaragu. Ubu ufite nk'imyaka ingahe? Nta musore uvuga imyaka ye. Kugira ngo batamubenga. Oya, ntabwo bamubenga, batanyanga ahubwo. Batakwanga. Urabona hari umuntu wankundaga, abona yada apo nini cyane cyangwa kiranashaje. Uba wirinda ko udakunda abana atakwanga n'udakunda abasaza atakwanga. Ese ubugira umukunzi? Ndamugira. Mu kanya uvuye hariya tutaracana, tutarajya imbere ya mic na kamera, nabonaga wari uri gutereta, numva uri kubwira, numva uvuga utuntu tw'udutoma, ngenda atungurwa cyane. Ariko wenda ibyo si byo byangombwa. Buriya umuntu w'umusore byanze bikunze adafite nk'ikindi kibazo nk'uburwayi koko yakakwiye kuba afite chérie. Wowe ubona ibintu biri mu rubyiruko, kuba umukunzi w'umuntu, mu basore hano, cyane cyane mu mujyi wa Kigali na hano mu nkengero, uba usanga hari akantu kateye mu rubyiruko, ugasanga umukobwa, umusore ahantu yibera muri ghetto atari iwabo, cyangwa se niyo yaba ari iwabo afite liberté, umukobwa akaza bakabana, bakaba bamarana k'umweru, 2, 3 cyangwa ukwezi, akongera agataha batari abana, atari umugore n'umugabo, nta n'ubukwe bakoze, ariko bakaba babana. Nyuma y'igihe runaka umwe agataha n'undi agasigara ukwe. Biriya bintu uba ubona byaba ari umuco nyarwanda, cyane ko nasanze ibintu by'umuco nawe utari kure yabyo? Wabishima, wabigaya? Reka rero nkubwire, njye nta bintu birebire ntakikubwiraho kabisa. Nyine isi turi kujyanwa n'uko isi igenda, urumva se? Hari n'umusaza uba ufite umugore n'abana akabata mu rugo, kandi nawe byitwa ko yari uwa kera, uwo muco ugihari, ugasanga nawe icyo cyumweru akimaze mu rugo rw'abandi. Urumva rero, ibyo bya kera n'iby'ubu njye sinkibigenderaho. Turi kugendana n'isi aho igeze nyine. Iyo niyo génération turimo, nicyo gihe turimo. Bazabibaze izina Magnifique. Uzabibaze Wizi, zabikubwira. Ah, Wizi, ubwo Wizi ajya abikora cyane ko Oya, nasanze nta muntu utabikora, nawe urabikora, kuko hari igihe chérie wabaza ukabona gutaha ni ibibazo. Oya, njyewe ntabwo njya mbikora. Watarabonye ugiye nko mu kazi, ugasanga imyenda irafuziye, ubusanzwe ugira umwanda, ukabona ibintu biri ku murongo. Ukabona ni neza, ukazajya uhora umuhamagara. Ukajya umubwira akira ati: "Sha, afashe." Koko urataha ujya he wakihanganye?" Ahubwo njye mba numva ari na neza uwo mukobwa yaho ahora, utirirwa ubomora abandi, ubomora chérie wawe. Oya, nagira ngo abari aho ngo gufashe utwo tuntu adushyire ku murongo, agufure, agutekere, nibyo byo kubomora se bizamo? None se ubwo urumva ni chérie man, iyo umuntu ari chérie wawe muba mufitanye ibindi byiyumviro, ahubwo icyo tugisimbuka. Utanteranya n'umugore wanjye da. Watangiye umbwira ko nta mugore ufite chérie, none ngo Oya, ariko chérie wawe ari chérie wawe, muba muteganya no kuzabana. None se ni bya bintu by'iki gihe by'abana ngo hitandirani? Njye ntabwo ndi umuhungu wo muri hitandirani, njye nkeneye kubaka boroze. Uzubaka ntangara ukemeza ko kuba wabomora, kongera ukabomora, buriya iyo bigeze kubomora bigeze aho ugahaga ugashaka n'abandi, cyane Oya. ko atari we mukobwa wenyine. Oya, na rega iyo yaje icyo cyumweru amara ukundi kwezi ataje, ndabeshya? Cya cyumweru ukundi amaze atazi, ubwo ukenera ahandi kwaje. Ubwo ukenera ahandi, of course, kuko uba waramenyereye kubomora. Oya. Waba witonda. Urihangana nawe, urihangana kabisa. Ubwo ngubwo uwo muco nta birenze cyane ko biba byeze mu rubyiruko. Ntabirenze. Hanyuma rero ikindi kintu wenda twavuga ku bijyanye n'urubyiruko, cyane ko ari noho nawe uherereye. Ibyo kuba urubyiruko rutagishaka, buriya hari akantu nakunze gatumye nshaka ko twanakora iki kiganiro, kuba nsanze umuntu w'umusore ari hanze, abonye hari utwatsi cyangwa se imvura yaguye, ibintu ntibimeze neza, agafata agasuka nk'aka ngaka wari ufite, agatangira gukora agasuka. Ibintu by'abasore bo cyangwa urubyiruko usanga rwibera mu bufuri, mu biyobyabwenge, ugasanga nta karimo, nta ki, udufaranga abonye ni udufuri. Biriya bintu byo ubona bitaba bidindiza iterambere ry'urubyiruko, bikaba bituma tutanakora ubwabwo, tugashaka kubomora kwa buri gihe? Uwo uranibajije uranisubitse. Igisubizo nyine ni kimwe, igisubizo gihari njye ndi kumva ntabwo umuntu winjiye mu biyobyabwenge ijya upfa guhita ubimukuramo, kereka baba bafite aho bamuganishije kugira ngo babimwumvishe. Rero njye ntabwo ari njye, wenda njye nakubwira ati urubyiruko reka ibyo bintu, ndabizi hari awandeba wenda akabivaho da, ariko bose si uko bandeba ngo babiveho. Ahubwo icyo nababwira, nibareke ibiyobyabwenge, bashake imirimo bakore, nimba ari ako kabyeri bakanywa, ariko izo mogi bazireke, noneho baze twiyubakira igihugu nk'uko wasanze nanjye ndimo ndakubita agasuku hano. Murakoze. Rero buri gukora ni n'umuganda, of course. Ya buriya usukura umuhanda uba uri kugira, urumva inama uba utambukishije ni sawa. Ariko nanone se ni iki twabwira ababyeyi babona abana babo bishora mu bintu bidakwiye, rimwe na rimwe bafite n'ubushobozi bwo kuba babagarura cyangwa babashakira n'iyo mirimo, ariko ugasanga ntibabyitaho, bakavuga ati twarishakiye? Ibyo bintu biri mu babyeyi, sibyo? Ugasanga uramubwira ati dore uriya muhungu wawe wamushakira akaduka, dore ufite amaduka abiri, muzehe, mukecuru, sibyo? Nawe agakora biriya bintu, ntiyazajya yibonera umwanya, sibyo? Ugasanga ababyeyi bafite intero ivuga ngo njye narishakiye, ngo nawe azishakire. Nicyo wabwira ababyeyi bagifite imyumvire yo kumva ko batafasha urubyiruko mu iterambere ryabo? None se ubwo uko ni ukumufasha? Umubyeyi nimba yarakwishyuriye ishuri kuva garidiyene kugeza urisoza ukigana kaminuza, ubwo uba ukimubaza iki? Ahubwo uwo mubyeyi njye mba numva ari umubyeyi munamuzima, ni umusanzu. Ubundi uwo nguwo ni umugabane aba yaraguhaye, aba yarakubwiye ati fata umugabane mwana wanjye, ugende wige, usoze amashuri, wibesheho. Ni ibyiwe nyine nk'uko abivuga, yarabyihigiye, yarabyiboneye, n'ibye, jya gushaka ibyawe. Ni nka wa mwana baha imodoka, bagurira imodoka iwabo, si ujya numva bavuga ati arutwa nanjye wifitiye igare se waryiguriye? Rero uwo mubyeyi ngenda namushyigikiye. Ahubwo se uzajya gukora wumva ngo uzajya ibya nyoko na so bikoreye kera, wowe urumva utabura umuhungu w'igicucu cyangwa umwana udafite ubwenge? Ese Pate? Wowe ntago njye ntago najya, ntago nabaho nzi ko ngo yewe ngo kugira ngo mbeho nzabashweho ngo n'ibyo iwacu bagezeho, byo ni umugore. Ese Pate, bakwishyura ishuri, wize maths, physique, wize biologie, urangije kwiga segonderi, urumva ibyo bintu hano hari ikintu wakora kuri ibyo ngibyo? Wakura akahe kazi niba afite Akahe amaduka abiri? kazi Kuki se? atagura Rega izo? nkubwire, none se abakire bose tubona niko bari bameze? Ubu tujye tuvugisha ukuri, wenda tubivuga ari umubyeyi ushobora kugira umutima aravuga ati ubyaye ikibazo arakirigatiriza, reka nihangane. Akirigatiriza. Nihangane mu kubita iryo duka abeho. Ubwo utabigize uwo mutima ntabuye wamutera? Ntaryo kabisa. Ubu se nk'ubu ngubu, ati njyewe ukuntu mba mbyumva, mba numva ababyeyi bafite ubushobozi bagakwiye gufasha abana babo, bakabakorera buri kimwe, no ku mafaranga bakaba babaho cyangwa ku mirimo bakora bibaye bishoboka, kugira ngo nabo batere imbere. Ndetse ku mukecuru cyangwa umusaza baba bashaje ejo ko bazabisiga, ko ari njye uba ukeneye iterambere, kuki atari njye babiha? Ariko ibyo ngibyo ni ubugoryi, ubwo igisubizo cyanjye ntakiguhaye. Ubwo twasoza. Icyazakunyereka uko uri umubyeyi. Hanyuma rero Pate, dukomeza ariko tugana ku musozo, ikindi kimwe kijyanye, wenda sinakomeza kujya kure y'urubyiruko cyane cyane ko ari rwo turiho. Urabona muri ibi bihe mu Rwanda tugira, wambwiye ko uri umunyarwanda, ibintu byose uzi ni ikinyarwanda. Mu kwezi gutaha, turabura igihe gitoya kitageze mu byumweru 2, tuzagira ibihe byo kujya mu cyunamo, aho mu Rwanda twibuka abazize jenoside yabaye 1994. Hari ibikorwa byinshi biba biteganyijwe, nk'ibiganiro n'ibindi byinshi cyane, biba ari byinshi biteganyijwe muri icyo gihe, ariko bijyanye no kwibuka, ibijyanye n'imyidagaduro, ibiki. Bino biganiro dukora ku ma televiziyo atandukanye cyangwa ku macano biba bihagaze, sibyo? Ariko ugasanga urubyiruko nibwo rubonye umwanya wo kwigumira mu rugo cyangwa gukora nk'utu turimo twagusanze, gukora kwirebera amafilime mu nzu aho batuye, ntibaboneke nyine muri bya bikorwa byo gufatanya n'abandi mu kwibuka. Ni iki wakangurira urubyiruko mu gihe twageze mu bihe nk'ibyo, kugira ngo numvise ukunda kubaka u Rwanda, dukomeze dufashanye twubake u Rwanda? Kangusubize nanone, nawe ngusubize ibintu byinshi. Yego, nicyo nagukundiye. Njyewe igisubizo ni kimwe. Nyine biriya ni amateka tuba twiga. Njye nashishikariza urubyiruko kuva muri izo filime no gukora ibintu nyine biri aho ngaho bidashimishije Imana, bakaza tukigira amateka nk'urubyiruko kugira ngo n'ubutaha bitazongera kubaho ukundi. Murakoze. Aha. Pate, rero dusoza ngushimira cyane. Twari turi kuri BBTV 3 nk'uko wabibonye cyangwa kuri ibyo birango ufite. Tujya tugira ibiganiro, tukaganiriza abantu batandukanye, dukora entertainment, dukora ibintu byinshi, imikino, ibintu byose bijyanye, it's a TV, bijyanye na video cyangwa bijyanye na audio visual, byose turabikora. Niki wabwira abakunzi ba BBTV 3 dusoza, kugira ngo bakomeze badukurikire kandi dukomeze dufatanye mu Abakunzi ba BBTV, mukore subscribe, share na comment, mujye mureba icyagushimishije cyandike, icyakubabaje, muzajye munamuha n'inyunganizi n'ibitekerezo. Murakoze, turabakunda. Yego, inyunganizi, ibitekerezo.